Reka nongere ngo ikaze dukurikiye muri wowe TV aho uherereye hose mu Rwanda, mu Burundi, muri Congo, Tanzania, Uganda, Afrika muri rusange. Abantu mwumva ikinyarwanda, mwumva ururimi dukoresha, ni karibu nanone. Imana y'amahoro ibaha umugisha. Nizere yuko mumeze neza aho muherereye. Ibibazo mu buzima bibaho, niba ubabaye Imana ikongerera ibyishimo, kandi niba urwaye Imana igukize. Wizere Kristo aragukiza, kandi niba utameze neza birashoboka ejo byakunda ukamera neza. Twagarutse nanone nko bisanzwe, ndi NGD Bonheur. Tugarutse mu isomo rya mbere nyirizina ry'igitabo La Réponse à nos problèmes, nk'uko twabisezeranye. Mwigire hino dusome kandi twige twunguka ubumenyi, twige gusoma ibitabo bitandukanye kandi bizadufasha mu mibereho ya buri munsi. Isomo rya mbere avuga ngo nifuza gushyingirwa, ariko uzuza nawe utekereje iki? Musore wawe wifuza gushyingirwa, mukobwa wawe wifuza gushyingirwa, urabitekerezaho iki? Ese ubigenza ute? Uribaza uzahitamo ute? Uratekereza iki? Shaka igisubizo. Turatangirana ibibazo nk'uko iki gitabo kigizwe n'ibibazo birenga 100. Tuzajya dusangamo n'ibisubizo. Tuzajya dusoma ikibazo twumva icyo umwanditsi yakivuzeho, ariko nawe ukiyerekezeho ushaka igisubizo. Turi kumwe? Yego. Reka dutangire. Nkunda umusore ariko ntiturashyingiranwa. Ababyeyi banjye bazababara cyane nidushyingiranwa. Ni ku rugero rungana iki ngomba kumvira ababyeyi banjye? Ese wowe ni kure rugero ugomba kumvira ababyeyi bawe? Ese ukunze umusore ariko ababyeyi bawe badashaka, wakora iki? Wabigenza ute? Reka twumve Bibiliya, twumve icyo umusomyi n'umwanditsi w'iki gitabo yabivuzeho. Bibiliya itwigisha ko ababyeyi bacu, ariko nituvuga aho ariho hose, ko bafite uburenganzira bwo kugenzura abana babo bamaze gukura. Ubundi umuntu amaze gukura, avuye mu gihe cy'imyaka itamwemerera akagera mu myaka y'ubukure, aba ari kandida wo kwifatira ibyemezo. Igihe wari muto wagombaga kubamenyesha ibyo ukora byose no kubumvira muri byose. Bidakwiye ko niba ubaye mukuru ugomba kubumvira, ariko ugashyiramo inyurabwenge ugatekereza nk'umuntu mukuru. Pawulo avuga ngo nkiri umwana nakoraga. Urakoze cyane. Ariko iyo mimerere ntigomba gukomeza kandi waramaze kuba mukuru. Ugomba guhora wubaha ababyeyi bawe, ariko si itegeko ko wemera kureka ibyishimo byo gushyingiranwa no kubaka urugo rwawe kubera bo. Ariko hari indi ngingo dukwiriye kwitaho. Rimwe na rimwe tumenya ubushake bw'Imana dukurikije inama z'abatuzengurutse, abaturi hafi, abatwigisha, inshuti zacu, abaturanyi, abavandimwe, abo tugendana ari bose, abakristo n'abandi, abiyeguriye Imana, abapasiteri n'abakora umurimo w'Imana mu buryo butandukanye. Nzi neza ko wifuza gukora ubushake bw'Imana mu guhitamo muzashyingirana. Tekereza witonze ku bitekerezo by'ababyeyi bawe, hanyuma ufate icyemezo ukurikije iby'Imana ikwereka. Igisubizo wacyumvise. Kurikiza iby'Imana ikwereka. Haleluya. Ikibazo cya kabiri. Mama wanjye ararwaye kandi nta wundi umwitaho keretse njye. Vuba umusore yansabye ko twashyingiranwa, ariko ntashaka kwita kuri mama. Sinzi icyo nakora kandi sinzi uwo nabaza. Uwo nagisha inama uretse wowe. Wamfasha? Wowe bikubaye wabigenza ute? Icyo ni ikibazo. Reka twumve igisubizo twabonamo. Biragaragara ko uwo musore ushaka gushyingirwa atagaragaza impuhwe zihagije, kuko iyo aba azifite yakabaye yita kuri mama wawe. Abasore benshi baba biteguye gushaka igisubizo cy'icyo kibazo mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Uwo musore asa naho abura urukundo rwa gikristo n'impuhwe. Niko umwanditsi ari kubivuga. Wowe urumva buri ki?
uwabajije iki kibazo rero arahabwa igisubizo giteye gutya. Icyemezo cyawe ntigikomeye cyane kugifata, kuko utekereje kandi wifuza ko umugabo wawe yazakugirira impuhwe. Niba adafite umutima w'impuhwe kubw'imiterere ye cyangwa kubw'ubuntu bw'Imana, ashobora kuzaba umugabo wikunda kandi usaba byinshi. Niba wowe wari kuba urwaye, mama wawe ari muzima, yaba yaramwitayeho ate? Suzuma imyitwarire ye ukurikije iyo ngingo. Ntekereza ko nibura uri umukristo nubwo utabivuze. Siko bimeze? Bivuga ko umugore agomba kugandukira umugabo we. Soma Bibiliya, fata Bibiliya yawe dusome Abefeso igice cya 5 umurongo wa 22. Handitse gute? Haranditswe ngo, bagore mugandukira abagabo banyu nk'uko mugandukira umwami wacu. Makeneza ijambo ry'Imana. None rero ntugomba kwemera gushyingirwa uwo musore keretse wemeye kubaho muri ubwo buryo no gusangira nawe imyitwarire nk'iyo. Witeguye kuyakira? Nakugira inama rero yo kubiganiraho neza n'uwo musore, ukamwereka inshingano zawe kandi ukanamusaba ko mwabifatanyamo. Hanyuma ubishyire mu maboko y'Imana mu isengesho, Imana iguhe umugisha. Ariko twibaze, nagusubiza akagira ati, ntabwo ushaka kwikorera umutwaro wo kwita kuri mama wawe, uzabigenza ute? Sinzi icyo nakora kandi sinzi uwo nasaba inama uretse mwe. Nambwira icyo nakora? Wakora iki? Biragaragara ko uyu musore ashaka kukugora, atari umuntu ugira impuhwe. Ariko komeza ubisuzume n'umutima wawe neza witonze, kandi urebe umukunzi wawe, mubaze ikibazo yaba bifiteho kandi ubihuze n'impuhwe za Gikristo. Ibyo ni bimwe mu bibazo nibaza. Uko ugiye gushyingirwa ufite ibibazo bitandukanye, nawe uri kwibaza wabigenza ute? Ese niba uwo mukundana, uwo mukunzi wawe atita ku muryango wawe, ese witeguye ko azahinduka? Ese witeguye kubana nawe ukakira iyo mico cyangwa urabireka? Gisha Imana inama mu isengesho, kubera ko ijambo ry'Imana ritubwira ngo, bagore mugandukire abagabo banyu nk'uko mugandukira umwami wacu. Ese ibyo ngibyo ubona nibikomeza uzabasha kubikurikiza, ukurikiza iryo jambo ry'Imana icyo rigusaba? Imana y'amahoro ibarinde kandi ibayobore. Utaha turasoma ibibazo bikurikira, turebe ku bagabo n'abagore. Twibaza ibibazo umugore yibaza ku mugabo bimwe na bimwe n'ibisubizo byabyo yakabaye akora. Ndabashimiye. Mugira amahoro.